Eliya n'abahanuzi babari bari ku musozi Karumeliyo. Yesu nashimwe cyane. Mwene data, nshuti y'umusaraba, nyemerera ngo ushime ko wemeye ko tubana muri kino kiganiro kigufi cy'umwanya muto, ukagiha akanya kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Uyu mwanya rero nahoze nsoma mu Itangiriro 37, umurongo wa 41 kugeza 43, amakuru y'umugabo witwa Yosefu. Itangiriro 37, 41 kugeza 43, haranditse ngo: "Iyo nama inezeza Farawo n'abagaragu be." Ngo maze Farawo aravuga ati: "Twakura hehe umuntu umeze nk'uyu wuzuye umwuka wera, umwuka w'Imana?" Yavuze umwuka w'Imana. Aravuga ngo: "Kandi nk'uko Uwiteka ari we aguhishuriye ibyo, ngo nta n'umwe uzakuruta mu gihugu cyanjye, ni wowe unyungirije, ntawe uzinjira, ntawe uzasohoka utabyemeye." Ibyo Farawo abibwira umuntu ufite statut, yewe yo sinzi uko nabyita, yari si n'umunyagano, yari umugurano, yari esclave, yari umuntu waguzwe mu isoko bagenda bamucuruza. Ariko umwuka w'Imana muzaho, bituma ibyananiye abakonikoni n'abapfumu abishobozwa n'umwuka wera. Yoyoyo, nibimenyekane ko ye yo Mana we, Mana gusa, Mana ni wowe, zindi nta mirimo ye yoyoyo. Umwuka wera twahawe ndetse tunashaka akwiye kuduha ibindi bintu abapagani batabasha gushobora, akaduha gutekereza kwa Kirisito, akaduha ibintu biri hejuru bimenyekanisha Imana. Ni nako byagendeye Mose. Mose ubwo yari agiye kwa Farawo, bazana inzoka ngo bakoze, nawe akora ikimenyetso cy'inzoka, ashyize inkoni hasi ihinduka inzoka. Baramuseka, baravuga bati: "Ibyo ukora ngo ni Imana igutumye, natwe turabikora." Ariko icyerekana ko ibyo Mose yakoze ari iby'Imana ni uko byamize iby'abapagani. Icyifuzo mfite kandi kitari kibi ni uko abapagani tubana bafite ibyo dukora bimeze nk'ibyabo, bijya gusa, turigana, turasangira, turagendana, ariko ibyacu bikwiye kumira ibyabo. Ndenyemerera ngusengere. Niba wiga uri umunyeshuri, ugira ubwenge nk'ubwa Daniyeli, kuba inshuro 10 abadasenga. Mbese Imana yawe igaragarire mu ko ibyawe, nubwo bisa n'iby'abandi, ariko bimira iby'abandi. Kubimira bivuze ngo iki? Iby'abandi ntibigaragare. Abapagani bagiye bakora ibintu bituma batuka Imana, bakavuga ati: "Abarokore nta bwenge bagira, nta n'ikintu bafite." Noneho ugasanga twe n'abarokore gitoya batitwara neza, bera imbuto mbi, bigatuma abantu batuka Imana, kubera ko hari abantu bo batukisha izina ry'Uwiteka. Ariko wowe ugihagaze mu byanditswe byera no mu rukundo rw'Imana, nyemerera nkwatureho umugisha utuma umwuka w'Imana wahawe aguhesha ko ugira agaciro aho utagomba kukabona, agukuraho icyo wasizwe n'amateka n'iminsi, kandi ubyizere. Kadusengana Imana nawe. Imana yacu, tumaze kubona ko bishoboka ko umuntu yaba ameze nka Yosefu, ari muri Egiputa, nta nyina, nta se, ntawe umwitayeho, yagurishijwe na bene wabo, ntazi yava n'iyajya, kandi yagiye ari akana. Ukomora ibikomere bye, ukabana nawe. Ibyanditswe kuri Yosefu ni bikeya. Wabanye na Yosefu mu buzima bubi bugoye bw'agahinda n'umubabaro. Yagiye kugemurira bakuru be, yibona atawe mu mwobo, yibona bashaka kumwica, bamwambuye ubusa, ariko ntiwamureka. Mana, uri Imana itatureka. Niyo twaca ahantu mu myobo, niyo twaca mu kaga, niyo twanyura ahantu hatanyurwa, uri Imana ibana natwe. Wabanye na Yosefu muri urwo rugendo, kandi ntiyakora ibyaha ngo avuge ngo ntawe undeba. Aravuga ngo: "Sinakiranirwa ku Mana yanjye." Mu mubabaro we wose Imana baragendanye. Imana, nyemerera izo mbaraga zafashije Yosefu zikamugeza ibwami, kugeza ubwo ab'igisubizo cy'abapagani, bakabona Imana ye, bakavuga ko afite umwuka w'Imana. Niko nsengeye abantu bose bavuga ko bafite umwuka w'Imana muri bo, kugira ngo aho birirwa niyo haba ari aho Satani akorera, ariko bigaragare ko Imana iri mu buzima bwabo. Ndasenga, nsengeye uyu musore, ndagusengeye wa musore we. Dore Yosefu yari mugenzi wawe, ndagusengeye wa mugabo we. Hari abandi bagabo b'intwari bagiye banesha. Ndagusengeye madamu, kugira ngo wumve gukora kw'Imana mu byo unyuramo. Wa mukobwa we, hari imbaraga z'Imana zikora. Ndumva ngusengeye kugira ngo ubwo Imana yaguhamagaye bigaragare ko Imana iri mu ruhande rwawe, nubwo usa n'abandi mu kazi aho wirirwa, ariko ripoti yawe iruta iz'abandi. Nukora nk'abandi, Imana iha ibyawe umugisha, maze abapagani babona Imana yawe, bavuge ko Imana, umwuka w'Imana ari muri wowe. Bikwatuyeho gutya mu izina rya Yesu, mwamugira neza Kristo Yesu, amen. Zindi nizuma zifite amasuri zibona kwitwa Imana kwezu niko bazina. Izindi nizumva nawe zifite amaso zibona kwitwa Imana kwazo niko. Oya, izindi nizumva nawe zifite amaso zibona kwitwa Imana kwazo niko. Aya, izindi nizumva zifite amaso zibona kwitwa Imana kwazo niko mazina gusa. Hari abazi kuzivuga, zikora, zitekereza, zigambirira kwitwa Imana kwazo niko mazina gusa. Oya, nta mirimo, nta mirimo, nta n'imigambi zizina Mana we kwitwa Imana kwazo niko mazina gusa. Hari abazi kuzivuga, zikora, zitekereza, zigambirira kwitwa Imana kwazo niko mazina gusa. Oya, nta mirimo, nta mirimo, nta n'imigambi zizira Mana we kwitwa Imana kwazo niko. Ibimenyekane ko ibimenyekane ko ari wowe, ari wowe Mana gusa, nta yindi Mana iriho nawe. Nta mirimo, nta mirimo, nta mirimo, n'imigambi zigira Mana we, nta yindi Mana iriho iwanjye nawe. Menyekane ko ibimenyekane ari wowe.